Salman Khan Bhaijaan we. Ubundi ni gute umuntu avuka akamara imyaka 10, 20, 30, 40, 50, yewe akageza muri 60, akumva yuko atagomba gushaka umugabo? Uyu musore cyangwa se uyu mugabo bamwita Abdul Rashid Selim Salman Khan. Ubwo abenshi bakunda kureba amafilime, by'umwihariko iy'uduhinde, baramwumva cyane. Ni umugabo uzwi ku izina rya Salman Khan. Uyu mugabo ni umugabo wavutse mu mwaka w'1965, kuri 27 rwose, ari mu kwa 12, mu gace kitwa Indore hano muri India, ubwo ni mu Buhinde. Uyu mugabo kandi ni umugabo waje kuvukana n'abahungu babiri, ndetse anongera anavukana n'abakobwa babiri. Abahungu babiri, umwe yitwa Arbaaz Khan na Sohail Khan. Ku bakobwa, umwe akitwa Arpita Khan, undi akita Alivira Khan. Uyu mugabo kandi papa we akaba yitwa Salim Khan, mama we akitwa Sushila Sharake. Uyu mugabo mbese byamugendekeye bite kugira ngo yisange, cyangwa se umugabo w'umusitari ufite gutyo w'icyamamare mu gihugu cy'Ubuhinde ndetse no ku isi yose, ufite amafaranga menshi cyane, akisanga ageze imyaka 59 nta mugore arashaka cyangwa se nta n'umwana arabyara? Uyu mugabo ngo ikintu cyitwa ibyo kuvuga ngo nicyo kwita ngo inkundo cyangwa se guteretana ni ibintu bitigeze bimuhira habe n'aka na gake. Uyu mugabo ubundi ikintu cya mbere cyabiteye ngo ni uko ku myaka ye, cyangwa se mu mwaka w'1999, niyo nshuro ya mbere yatangiye icyo bita dating cyangwa se guteretana n'umukobwa bitaga Aishwarya Rai. Uyu mukobwa ngo ni umukobwa wa mbere bari bagiye mu rukundo, dore yuko uru rukundo rwiwe rwabo rwamaze imyaka zigera rwa zijya kuba muri 3, kuko ngo batangiye guteretana muri 99, birangira batandukanye kugeza muri 2001. Urumva ko yari gukomoka mu myaka 3. Ese uyu musore umaze kugira imyaka 59 ubu tuvugana, kuko dore n'ubu tuvugana nta mugore arashaka, ese byamugendekeye bite? Uyu musore yagiye abibazwa inshuro nyinshi cyane, ariko ngo uyu musore we ku byifuzo byiwe yari afite, ngo yari afite gahunda y'uko cyangwa se yifuza kuba yabana n'uwo bita Juhi Chawla. Uyu nawe ni umukobwa w'umu-actrice hariya mu gihugu cy'Ubuhinde, w'umusitari, arazwi cyane. Uyu Salman Khan ngo yaje kubona yuko rwose mu gihe adashyingiranywe n'uyu, ko niba ashaka gushyingira uyu Juhi, ko nta wundi muntu bashobora kuba bashyingiranywe. Byanamuviriyemo impamvu yo gutuma abaho aba single ubuzima bwe bwose. Si abo gusa yateretanye nabo, kuko dore ngo yaje no kudetinga n'uwitwa Katrina Kaif, muramuzi cyane mu mafilime agiye atandukanye, banagiye banakina na filime. Uyu mugabo se byamugendekeye bite kugira ngo yisange afite imyaka 59 nta mugore? Ni umugabo bivuga yuko rwose ari n'icyamamare cyane, ndetse ari n'umukire cyane, kuko ngo afite amafaranga menshi cyane atabarika, kuko afite agera ku ma lakhs, agera ku bihumbi ama lakhs. Tuva mu ma lakhs, tuva mu ma lakhs tugeze mu ma crore. Afite ama crore agera ku 2900. Ni amafaranga menshi cyane, kuko aya ma lakhs ni amafaranga menshi cyane rwose ari mu gihugu cy'Ubuhinde, niko bagenda bayabona. Uyu mugabo ese azasaza burundu koko nta mugore afite cyangwa se nta mwana abyaye? Ese ibi bintu by'iwe yashatse, ubu bukungu bwe afite, ubu bwamamare bwe, ese azasiga nta n'uwabusigiye? Yitwa Salman Khan, ku myaka 59 aracyari single. Gutyo mbivuze, ni single, ntiyigeze ashaka umugore, kuko ngo ugize kwifuza kuba yashaka kugeza na n'ubu ngo byarangiye atwawe n'abandi. Uyu mugabo cyangwa se uyu musore yakomeje kugenda atavugwaho na rumwe na benshi, cyangwa se hibazwa impamvu ashobora kuba yari adashaka umugore. Agenda nawe yibazwa mu ma interview agiye atandukanye. Ariko uyu mugabo cyangwa se uyu musore yaje kugenda asubiza abanyamakuru bagiye batandukanye abenshi. Yaje kuvuga muri aya magambo ameze gutya ngo: "You spent lakhs and lakhs and crores of money in getting somebody married. I can't afford. That's the reason I am a single man." Ibi ni ibyavuzwe na Salman Khan. Yavuze yuko ngo twirukanka ku bakobwa, cyangwa se ngo dukoresha amafaranga menshi mu gushaka umuntu dushobora kuba twashyingiranwa, twashaka, twabagirana umuryango. Yavuze yuko rero we ntabwo ashobora kuba yabona ayo mafaranga cyangwa se n'uwo mwanya, kuko yakwirwenda kwirukanka ari gushakisha uwo bazashyingiranwa, ngo kandi ibyo bintu nta nyungu irimo uretse kuba wasipendinga amafaranga yawe gusa, usabura amafaranga yawe menshi. Akaba aribyo byatumye rwose uyu mugabo Salman Khan asaziye aho, agasaza ari single, ngo kuko yumvise ngo aribyo bintu bimuhaye amahoro, ngo kuko nta kibazo na kimwe yifitiye. Ngo azakomeza abe single kugeza ryari? Uyu mugabo ukomeza ugenda akina amafilime menshi agiye atandukanye, yavuze yuko rwose we hari na filime aherutse gukina bita Baby John, ariko ayibonekamo irimo kurangira. Ariko uyu mugabo ikirangira, akantu yaje gukinamo, akavuga yuko asa nkaho aca amarenga yuko ashobora kuba yenda kuba papa w'umwana. Ese byaba ari byo? Kuko yaje kuvuga yuko kuba umupapa rwose ngo ari ikintu cyiza. Ese uyu mugabo byamugendekeye gute? Ni gute yisanze ku myaka ya 59 nta mugore afite, yewe kandi afite barumuna be na bashiki be bose bashatse, ariko we akaba yumva yuko adashobora kuzashaka habe na rimwe, ngo bitewe n'uko ngo bo gushaka ngo nta cyiza kirimo, ngo haburamo, ngo basipendinge amafaranga menshi, ngo nta nyungu n'inkeya irimo? Ese ibi bizakomeza gutya kugeza ryari? Turi kuvuga kuri Salman Khan. Amakuru rwose avuga yuko ari n'umugabo, uretse no kuvuga amakuru ye, abantu bose barabizi, ni icyamamare rwose mu Buhinde hose, yewe no ku isi yose. Ubu tuvugana hano, ibihumbi n'ibihumbi bigize hano muri gihugu cy'u Rwanda, ahantu hose waje no mu bice bigiye bitandukanye, ushobora no kumva abantu bakavuga uti "Salman Khan", umva abana bose bamuzi, kuko ni umukinnyi wa filime wakinnye amafilime menshi atandukanye, za Sikandari imwe yaje no kumenyekana cyane n'izindi nyinshi cyane. Kandi ngo ni umugabo watangiye gupanga cyangwa se watangiye ibintu bya filime, kuko mbere ngo yari umumodel ku myaka 16, ko yari yaravukiye no mu muryango uciriritse. Ku myaka 16 yakoze uw'umumodel, ariko abona bitari kugenda, birangira agiye kuba umukinnyi wa filime. Ariko se ni gute yaje kwisanga nta mugore afite, cyangwa se akisanga ari mu bantu batazigera abashaka umugore? Reka tubasabe gukanda subscribe hano kuri Turye Show TV. Iyi Turye Show TV ikigamije ni ukubagezaho amakuru y'ibyamamare agiye atandukanye, ubuzima bw'ibyamamare bugiye butandukanye. Ariko tubasaba gukanda subscribe, like na share ndetse na comment. Turabakunda cyane. Amakuru yacu nakagaruka. Ciao ciao. Tuzasubukura iki kiganiro cya Salman Khan muri iyi minsi iri imbere.